Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku insigamigani arata inyuma ya Huye. Uyu mugani baca bagira ngo arata inyuma ya Huye, bawuca iyo babonye umuntu uhondogera abatamwitayeho. Wakomotse ku ngaruzwamuheto y'Umurundi ivugana na Nyarwaya rwa Mazimpaka ahagana mu mwaka w'1700. Igihe kimwe Yuhi Mazimpaka yashatse gutera Umurundi witwaga Rusengo rwa Kanagu, umugaba w'ingabo ze agenda ari umuhungu we Nyarwaya. Bageze kwa Rusengo arabanesha, ingabo ziratabaruka. Noneho ibwami babibonye batyo baragisha, ni ukuvuga baraguriza icyatsinda Rusengo, bereza umusozi witwa Huye. Ubwo Nyarwaya asubira kwa Rusengo nanone ari we mugaba, ariko agenda yitwa Huye. Mu ngabo batabaranye hakabamo Umurundi bari baranyaze kwa Rusengo amambere. Bageze mu nzira ahamagara Nyarwaya ati Nyarwaya. Nyarwaya aramwiyama. Umurundi atumva mwana w'umwami. Nyarwaya atunyita umwana w'umwami umbonye mu ngoma. Ati mbe mugirwa w'umwami ko nguhamagara ntunyitabe. Nyarwaya atunyita umugirwa umbonye mu bigega. Umurundi ararakara ati nyihorera, nitugera mu ngoro ngari mu ngombe kwa Rusengo uzanyitaba ntaguhamagaye. Nyarwaya ati nyabusa si ukwanga kukwitaba, ahubwo nuko natabaye nitwa Huye. Umurundi ati ubwo bwose kubwira intumwa byabaye guta amagambo inyuma ya Huye. Barakomeza baratabara. Bageze kwa Rusengo basanga yagiye kurarira ikuzi kwa Mutaga. Umurundi atangira gutata kuko ari we wari uzi iby'iwabo. Rusengo arashyira araza. Umurundi abwira Nyarwaya ati Rusengo yaje. Ubwo Nyarwaya yambara imyambaro y'ubugaba ajya imbere y'ingabo yitwaje intorezo, batera Rusengo. Batungutseyo Rusengo akubise Nyarwaya amaso agira ubwoba, aramubaza ati mbe mwana w'umwami. Nyarwaya ati winyita umwana w'umwami ntumbonye mu ngoma. Rusengo ati mbe mugirwa w'umwami. Nyarwaya atunyita umugirwa w'ibwami umbonye mu bigega. Rusengo ati izina nguhamagaye kuryanga ubundi witwa nde? Nyarwaya ati nabishe nahindutse nitwa Huye. Rusengo ati uhinduka ngo ubigenze ute? Nyarwaya ati uko mbigenza urabyibonera. Ati naje ndi Huye Karuretwa imanzi y'uburunga, nyamunyagamagana mugabo uvoma urugina mu magara y'undi mugabo. Naje wanjwa y'ubusa ntabwo ngusiga naje. Rusengo yumvise amagambo ya Nyarwaya biramurakaza, arihandagaza ati ndi kibibi kibunga, ndi kigera cya bizoza, ndi kirashi nyamukanura. Naragerereje mvi Burundi ngeze i Bunyabungo, ngira umukara wiyantegeye Imana utihonda ubusenzi nk'inyarwanda. Ngira sine riba mu misange y'epfo, iyo inka zipfa ntizipfa ubusa, zikagurwa ibisanga byuje inda z'abarenzi. Ibirapfarapfa bikagurwa imisagavu n'imigombora, akabyosa ntoki zitoba inkwanzi, ni ukuvuga umugore we. Umukobwa wa ntawe umwanga ati ngira na nyirimiringa 7, umukobwa wa Nyamurinda waje ku mpeshyi no ku ruhira, ukabanza ari urutemba barenzi. Ati ngira n'urusaro rwa Nzikwesa ruresaresa umusore mu museke, rwamugeza Mu isezeraniro rukamusoka isonga y'ururimi, Nyir'Uburundi ati sabwa. Ubwo baherako barasakirana bararwana. Rusengo akubita Nyarwaya inshuro amusumiye, agiye kumusubirana ikuzi kwa Mutaga, wa Murundi agoboka Nyarwaya, afata Rusengo amaguru, Nyarwaya aramubyukana amukubita intorezo ye, amuca igihanga. Wa Murundi abwira Nyarwaya ati sinakubwiye ko nitugera mu ngoro ngari mu ngombe kwa Rusengo uzanyitaba ntaguhamagaye? Nuko amaze kumwica banyaga umukara w'iyantegeye Imana, anyaga sine riba mu misange y'epfo. Iyi nka zipfa ntizipfa ubusa, zikagurwa ibisanga byuje inda z'abarenzi, ibirapfarapfa bikagurwa imisagavu n'imigombora, akabyosa ntoki zitoba inkwanzi. Umukobwa wa Ntawumwanga anyaga urusaro rwa Nzikwesa, ruresaresa umusore mu museke, rwamugeza mu isezerano rukamusoka isonga y'ururimi, Nyir'Uburundi ati sabwa. Anyaga Nyirimiringa irindwi, umukobwa wa Nyamurinda waje ku mpeshyi no kuruhira, akabanza ari urutembabarenzi, anyaga n'ibindi n'ibindi, baratabaruka. Bageze kwa Mazimpaka bamurika iminyago n'igihanga cya Rusengo, ariko Nyarwaya ntiyamurikira se za nka n'abagore yanyaze. Aragororerwa kuko yageze ubugabo akica Rusengo. Amaze kugororerwa, abarezi baca hirya bamurega ko yasigaranye ibyiza yakuye kwa Rusengo. Mazimpaka atumiza Nyarwaya, ahageze baramufata baramuboha. Wa Murundi wamutabaruye amusanga ku ngoyi yambara ubusa, aza asaba Mazimpaka amata, undi arayamuhamagariza. Umugabo amaze kuyanywa ati reka ninywera amata umwana w'umwami anera ingoyi, ngo arazira imbwakazi z'abapfakazi bo kwa Rusengo. Mazimpaka abyumvise arababara, atubonye ngo nihorere umwana ubusa kandi yarangiriye akamaro. Amuca ku ngoyi ayisubizaho abamuregaga. Nyarwaya amaze kuva ku ngoyi yibuka akamaro wa Murundi ahora amugirira, yibuka ko yamukuye mu iriba abashi bagiye kumwica, yibuka ko yamutangiriye ikuzi Rusengo agiye kumujyana kwa Mutaga kurarira, yibuka n'iyo ngoyi amuciyeho, ahera ko aramugororera amuha inka n'ingabo. Amaze kumugororera, ba barezi basubira kwa Mazimpaka barega wa Murundi ngo ni umurozi wa Nyarwaya. Umurundi arafatwa arabohwa. Bamaze kumuboha, Nyarwaya arashengera asanga aboheye mu nkike. Amurebye ati wa Murundi ko arareba nk'umurozi? Umurundi aramusubiza ati koko Abanyarwanda muri ba mutisasirwa, nakurengeye bakuroshye mu iriba, mbonye ureba nk'umwana w'umwami nkuvanamo ndakuzana, nkurengera Rusengo agiye kukujyana kwa Mutaga kurarira ubutagaruka, nkurengera so amaze kukubohera amahamihami, umaze kunshima urangororera, none igihugu kibonye unkijije kimpindura umurozi, nawe wibagirwa akamaro kanjye umpinduye umurozi.